Yamara agatuza nkanyeganyega da. Ngo n'umuntu w'umwizeye gutuma nta mukobwa nawe ngo nuko anyemereye agaturo. Reka nisobanure. Urisobanura. Reka ngire nisobanure. Niko bino bisatu. Wanyimwe ntabwo wanyimwe. Reka nisobanure, reka nisobanure, reka nisobanure, reka ngire nisobanure. Yewe wanagucumbikiye wanyimwe. Njye ntabwo nakwimuye, wowe nari ndyamye mbyutse nsanga babitwaye. Reka ngire nisobanure, reka nisobanure. Wanagucumbikiye wa muginga we. Njye reka nisobanure, reka nisobanure, wanyumvise? Reka nisobanure. Urisobanura. Reka ngire nisobanure. Urisobanura. Ngire nisobanure. Sobanura, sobanura aha n'ibyo byagiye. Njye nari ndyamye ari mu cyumba, ndebye ku mugozi nsanga imyenda bayitwaye. Kari wowe tubana muri iyi nzu, iwe nacumbikiye hano, ntaza ndagucumbikira. Kari wowe tubana nyine, ibintu byagiye kandi ukaba wasigaye hano gusiza. Nyine bambwira ko ndyamye nsanga imyenda yose bayitwaye. Wari ujyanye usanga imyenda bayitwaye, batwara televiziyo, ampuri, nyine baratwara tu. Ese bagushinjirije ngo bimenye cyangwa? Hano ukuntu wenda bakubonagamo agiye hejuru y'inzu, wasanga wenda banandogesheje. Bagize gute? Bandogesheje. Ariko icara, gira niko nureba sinagucumbikiye ukaba ureba unsize mu kiranga. Reka nze mwereke. Nyamara wanyu. Reka nze mwereke. Aha ngaha nageze muri korodori, ahantu hari agakorodori ukuntu. Ariko mwana ariye kamanze nkubwire, urabona ko uri kuntuma nkihuta mwana, ngo nta kuntu buriya mvuyeyo ntawa nkanyeganyega mwana. Mwana buriya kugira ngo uzabone umuntu mwumvikana, uzabone umuntu mwumvikana utuma akajyayo. Urabona ko nanayobye, ubu ndimo ndanakomanga byanze. Nakomanze, oya nibinaba ngombwa ndanasimbuka, kuko byibura mwana reba ukuntu ngenza. Ese baregagisha umuntu mwana, umuntu aba yirirwa kunyeganyega mwana? Turabivugana bakoze ko batanaza ahubwo. Reka nze mwereke. Ngiye umva, fata, haguruka mubure. Aranyirukanye. Wanamara agatuza nkanyeganyega da. Ngo n'umuntu w'umwizeye gutuma akihuta akagura serivisi zawe nk'uko uzifuza. Yenda yizana, ntugire ikibazo. Gusa ikibazo ni uko ndi gukomanga bikanga. Ntacyo kurira mwana, umuntu urira kuko umuntu w'umugabo mwana uzi bambonye abo bantu. Ntacyo, ureka kangerageze ndebe gusa. Ariko iki nta mukobwa nawe ngo nuko anyemereye agaturo. Uranyirukanye umugore. Wasanga ari nawe mwanije abajura cyangwa mukaba mwaravuganye. Umeze uze sha wino. Wino. Komeza uze, komeza uze. I don't want peace. I want problems always. Maye kibaye ikigoryi noneho walayi. Ariko sha mu Ruhengeri ko bari gutanga uburyo bwo kogosha ingagi, ukaba uri hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo, wagiye bakakogosha ukasubira iwanyu. Turashize, turabona atari satani imwe mbi. Kosha mbese ni ukumwurira. Urugi rwanyu rwarapfuye kuko Barapfuye. Nakomangaga bikanga. Bakomangaga. Bari bantumye hariya ubwo. Bari bagutumye. Manze nyireyo mariya. Bari bagutumye, bari bagutumye. Umukobwa witwa Ariyete ntabwo muzi. Ariyete yantumye wari wantumye. Don't want peace. Murantumye, ndavuga nti ntuze gute ubundi nakomanze ureba intoki zawe, nakomanze reka nurire. Urira. Reka nurire ubundi nyine nurire urugendo nkomange ku nzu. Wajya mu kirara cyitibwa we. Hari ukuntu nyine umuntu aba agomba gukoma. Waba uzi ibibazo turimo? Urabizi Ariko n'ubundi reka nkubwire, ntabwo ibijura bijya byemera ko byemera ko byemera. Fata inzoga, fata inzoga, niko bino bisatu. We, urashaka kunceka? Ariko ibijura by'iki gihe, urashaka kunceka? Ubundi bino bisatu, zanira icupa nari mfite. Ni iki kintu cy'icupa nari mfite ngo Ako mwanya kabanza mubaze. Reka nkwereke. Ngiye kugukubita kugira ngo kwiba. Wazanywe n'iki? Reka ikibazo nari mfite mbonye igisubizo. Nicyo kinyereka ko n'ubundi unyiba. Wagize gute? N'ubundi wari ugarutse gutora iki? Utaha, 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 wari ugarutse kunyura ibyo. Ushaka no kunyurira, ushaka no kunyura. Eh? Ubwo kino kigura giseri we, anga anga kuri seri. Niko ugiye. Abajura bo nicyo bakorera, abajura nicyo bakorera, abajura. Umujura unagira telefone. Reka wanza kukureba igitindi kurira hano wantumye warunumye muri jyewe no mugo urugi rw'ubu ngo ngate ku rugi rw'ubururu, oya, urundi ni umukara. Ibintu byabaye, wambwiye ngo ngate muri koridoro neza ngo nzamuke iruhande rwaho ngo hari urugi rw'umukara, noneho uri kumbwira ngo hari senyenge hejuru y'urugi, hari senyenge zuye ko ahantu nagiye wagira ngo wajyanye muri katara nyine ngo uranyidirire nyine wakwereka ikintu kindi imbere. Mana we, baranyije mwana hejuru y'akantu ka Mana wangiriye impuhwe nkitahira kuko wamuvandimwe, wangiriye impuhwe nkitahira kuko ibintu yanakubye. Mana, cyakubwira ko nari ngiye gukorera ituro Iki? Gukorera ituro mugenzi wawe kuko wamukorera ibi. Ariko ubundi gahunda ihari urabizi, tujye mu nzu. Ugira gute? Ugira gute? Mu nzu, mu nzu, mu nzu.